Shuti mukundwa tuguhaye ikaze ku rubuga rwacu cyase kuri website yacu aho uzabona ibintu bitandukanye ni Start Center kabari ikigo cyacu ikigo cyanyu uwo muvugana akaba ari umuyobozi mukuru haba Umugisha Francis tukaba twifuza kubafasha muri byinshi bitandukanye intego yacu ni ubuzima bwiza no gukira indwara kuri buri wese ukurikira urubuga rwacu tukaba twaritabiriye mu gufasha mu buryo butatu mu gukangura ibice bisinziriye kugira ngo bikore neza umubiri ushobore kugubwa neza mukongera mu mubiri ibyo waburaga dukoresheje indyo yuzuye mu gihe twamaze gukangura umubiri dukoresheje machine kabuhariwe fitness machine kandi tugafasha gusohora mu mubiri ibirimo bidakwiriye kuba birimo ibyo twita za toxine cyangwa ibintu redukoresheje hydrotherapy operation machine muri rusange intego yacu ni ubuzima bwiza no gukira indwara kuri buri mutora Rwanda tukaba tuguhaye ikaze tukwifuriza amahirwe maza.